nungeye kubasuhuza mwese mukomeje kugenda mukunda ibiganiro byacu bya buri munsi ndetse mbashishikariza gukora sasikurayibu sheya ndetse na komenti kuri iyi yacu mukunda cyane kugira ngo mujye muhora mubona ibiganiro ndetse n'amakuru tugenda tubageza uko bwije n'uko bukeye ndabasuhuje mwese kandi mbaha ikaze mu minsi yashize twigeze kumva inkuru y'abacungagereza byavugwaga ko baburiwe irengero abantu benshi bakagenda bibaza aho baba baragiye ndetse n'imiryango myinshi yabo igatangira kujya mu bitangazamakuru bitandukanye ivuga ko abagabo babo cyangwa se bamwe mu bagize imiryango babo bari abacungagereza bababuriye irengero batazi aho bagiye ni cyakunze kumvikana mu itangazamakuru habajijwe urwego rwaba rushinzwe igorora cyangwa se amagereza atandukanye rukavuga ko abo bantu badahari ariko nyuma baza kwemera ko bahari yewe baza no kuvuga ko abo bantu bamwe baje gufungurwa iyo nkuru yavugaga ko abacungagereza ijana na na batanu bari bafungiye irwamagana barekuwe urwego rw'igihugu rushinzwe igorora rcs rwemeje ko gereza ijana na mirongo na bari bamaze igihe kigera ku mezi atano bafungiye mu ishuri ry'amahugurwa ryarwo riherereye mu karere ka rwamagana rumaze kurekurwa umuvugizi wa rcs csp ku bw'imana terese kuri uyu wa kabiri gicurasi bibiri na makumyabiri na kane ritangaje igihe dukesha amakuru ku ababacungagereza bari bakurikiranyweho amakosa atandukanye bafunguwe kuwa makumyabiri n'icyenda mata bibiri na makumyabiri na kane kubw'imana yabajijwe niba bacungagereza barekuwe nk'uko byari bikomeje kuvugwa asubiza ati yego ni byo ku gihe bafunguriwe yagize ati kuwa kabiri bamwe muri aba bacungagereza bbwitangazamakuru ko bari bamaze igihe kigera ku mezi atanu bafungiwe muri iki kigo kibamo ishami rya ja rcs rishinzwe imyitwarire Hari amakuru yavugaga ko tariki ya cumi n'icyenda amatabiri na makumyabiri na kane batangiye imyigaragara mbye yo kwiyicisha inzara bavuga ko bafungiwe ubusa ariko csp ku bw'imana aherutse gutangaza ko aya ari amakuru atari ay'ukuri yasobanuye ko abo bacungagereza bari bafunzwe mu buryo bwemewe n'amategeko bityo ngo nta muntu byari bikwiye gutera ikibazo yagize ati bariyo mu buryo bwemewe n'amategeko tugenga cyane ko turi urwego rwihariye kuba ari abantu bakoze amakosa bari gukurikiranwa sinumva ko ari ikintu jyhagakwiye guhuruza inzego ciespi kubw'imana yatangaje ko muri abo bacungagereza hari abashyikirijwe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaho aribe abahagaritswe by'agateganyo ndetse nabo biteganyijwe ko basubira mu kazi Yagize ati hari abashyikirijwe ribu hari n'abahagaritswe iby'agateganyo hari n'abazagaruka mu kazi n'ibyiciro bitatu csp ku bw'imana aherutse gutangariza ibitangazamakuru bitandukanye birimo igihe igihego iyi ni iy'umukozi wa rcs akoze amakosa atuma ajyanwa mu nkiko hari ubwo biba ngombwa ko avanwa mu kazi ariko ko hari rwego rufata ikintu cyo kubahana kugira ngo bayitekerezeho bahindure imyitwarire kugira ngo bakore akazi neza kurusha nyuma y'uko bamaze gutangazwa ko hari bamwe baba barajyanywe muri rib ndetse bagatabirukanwa no mu kazi hari amakuru yamenyekanye avuga ko ubushinjacyaha bw'u rwanda bwatangiye gusabira abacungagereza kuba bafunzwe byagateganyo mu gihe cy'iminsi mirongo itatu mu gihe bagikorwaho amaperereza ku byaha bakurikiranyweho birimo ibifitanye isano na ruswa abaregwa barasaba kurekurwa kuko bamaze amezi agera kuri atanu bafunzwe binyuranyije n'amategeko baraburanira mu rukiko rw'ibanze rwa nyarugenge umucungagereza mukuru waburanye kuri uyu wa gatatu ni uwitwa tarisise nshimimana wigeze kuyobora gereza ya muhanga ubushinjacyaha bumurege cyaha cyo kunyereza umutungo wa gereza umurege ko muri bibiri na cumi n'icyenda ubwo yari umukozi wungirije wa gereza ya rwamagana yanyereje amakaro na rangete byari bigenewe kubaka ishuri ry'imyuga rya gereza umushinjacyaha yasobanuye ko imiterereza bakoze basanze ibyo bikoresho byubatse kwa nshimiyimana bisa neza neza ntibyubakishije iyo ku nzu kunzu gereza buvuga ko nshimiyimana atabashije kubigaragariza inyemezabwishyu ubushinjacyaha bwa bwahaswe ibibazo n'urukiko rugamije kumenya niba hari ahari hagenewe kubakishwa amakaro ndetse n’izo rangete zo muri parafo hatubatse mu bucamanza bw'ubwose uwadodesha ishati y'iroza byafatwa nk'aho yibye igitambaro cyagenewe abafungwa n'ibibazo ubushinjacyaha butabashije gusubiza uregwa ko ibyo bikoresho bibaye byarabuze atari we wagombye kubibazwa kuko atari umuyobozi mukuru wa gereza atari ashinzwe ububiko bw'ibyo bikoresho yavuze ko ibyo bikoresho yabiguze i kigali kayonza na rwamagana kandi ko kubera ko byari byari ibye bitari ngombwa kubika inyemezabwishyu yabwiye urukiko rw'ibanze rwa nyarugenge ko nta raporo yakozwe igaragaza ko hari ibikoresho byaba byarabuze igihe yayoboraga irwamagana uje cyahane bwabashije kugaragariza urukiko niba haba hari isoko ryihariye urwego rw'amagereza rwaba rwaraguze ibyo bikoresho ku buryo nta wundi muntu ku giti cye washoboraga kugura ibisa nabyo abamwunganira mu mategeko octave ubangamwabo na sara umeuzamukunda bavuga ko nshimye imana na bagenzi be bari bamaze amezi agera kuriatanu bafunzwe mu buryo bunynyanije n'amategeko basaba ko urukiko rwabaha ubutabera mubireba umucungagereza witwa vensa gafishi nawe wireguye ubushinjecyaha buvuga ko kuri telefone byirize hagaragaye miliyoni eshatu z'amafaranga y'u rwanda mu gihe cy'amezi atatu bamurega iyezandonke cyangwa ruswa no kudasobanura inkomoko iyu avuga ko yahembwaga amafaranga ibihumbi ijana mirongo itanu na kimwe ku kwezi bakibazaho ayo mafaranga yaba yaraturutse bamurega ko ayo mafaranga yagiye ayakoresha mu nyungu ze bwite gafishi we hakanibyaha akavuga ko yaratunze inka esheshatu yahoraga yashoboraga guhe gukesha ayo mafaranga akanavuga ko yatsi inguzanyo ya miliyoni imwe n'igice ni ukuvuga ay'amafaranga y'u rwanda kandi ko umugore we umugore wese wabo yamuhaga amafaranga akamwungukira naho uwitwa oliviyemi neza we ubushinjacyaha bumurega imitungo cumi n'itanatu itimukanwa irimo amazu abiri n'ibibanza ndetse n'inka esheshatu bavuga ko ibyo bidahura n'umushahara w’amafaranga mafaranga ibihumbi ijana na bine yahembwa ku kwezi uvuga ko atabashije kugaragaza inkomoko y'uwo mutungo mwise neza akavuga ko ibyo byose bifite inkomoko kuko abavandimwe be bamurikanara ari bo bamwohererezaga amafaranga naho birebana ni nk'eshatu ubu avuga ko zikomoka ku nka bamugabiye mu mwaka wa bibiri na cumi na karindwi kandi ko nko muri izo nka bamubaraho harimo n'inka imwe ya se umubyara ni urubanza rwakomeje abaturage bose uko bari batatu ababuranye bose uko bari batatu ubushinjacyaha bwabasabiye kuba bafunzwe mu gihe cy'iminsi mirongo itatu mu gihe bagikoraho amaperereza baregwa n'ababunganira mu mategeko basaba kurekurwa kurwabya bagakurikiranwa bari hanze mu gihe hari indi tsinda ry'abacungagereza barengerwa hamwe basabye gukabisha imanza gusubikisha imanza zabo kuko bidafite abanyamategeko abandi batare bakiteguye kuburana ni urubanza rwakunze kuzamura amarangamutima yuje ibitwenge mu rukiko ku bakurikiranaga iburanisha umucamanza akagerageza kubihaniza ku bavandimwe bundi ababaregwa aho baba baganiriye mu dutsinda bumvikanaga bavuga ko baba bafunzwe ku bw'amaherere mu cyo bita mu nyumvishirize umucamanza yatangaje ko azafata icyemezo bibafunga cyangwa bibarekura ku wa gatanu w'iki cyumweru kugeza mu cyumweru mne. gitaha naho yasabye su... naho abasabye gusubukisha urubanza bo bakazaburana ku wa gatatu w'icyumweru gitaha kubageze mu rukiko kuri uyu munsi harimo umugore umwe ukumbi sofiya uwizeye wari umuyobozi muri gereza ya rwamagana bose bari kuburana uko ari kumenya na barindwi bareba ibyaha bitandukanye abandi bari mu bacungagereza ijana na mirongo itatu na batanu bari bamaze amezi atanu bafungiwe i rwamagana mu kigo cy'imyitozo n'amahugurwa ku bacungagereza nk'uko twabitambukije mu nkuru zitaha nk'uko nabigarutseho byari bibutse kandi ko abagera kuri mirongo inani n'umunani birukankye mu kazi mu gihe abandi makumyabiri basubijwe mu kazi bakavuga ko byose bishingiye ku cyuka kibi cyumvikana mu bakozi b'urwego rw'imfungwa n'abagororwa mu rwanda hagati aho mu matsinda baganira abafite ababo bafunzwe bakomeza kumvikana ku gahera madamu rose ku guhera madamu rose mu hisoni yobozi mukuru wingirije w'urwego rw'amagereza bakorera bamwikoma ko atonesha bamwe akirukanisha abandi nkuko wawo amwe mu makuru avuga ku bacungagereza baherutse kuvuga ko bafungiwe irwamagana mu gihe cy'amezi atanu ariko bikaza kugaragazwa nyuma ari uko itangazamakuru mu ruhare rikora amakuru menshi atandukanye nyuma yuko hazamutse inkuru zivuga ko hari bamwe mu gereza baburiwe irengero gushishikariza gukorora subscribe shie ndetse na kugira ngo ujye uhora ubona amakuru meza ndetse n'ibiganiro tuge tukugeza uko bwije n'uko bukeye kugira ngo ujye uhora ubona cyangwa se uri update kugira ngo atazagira iki gucika